bari mu mpereza yangirira kuko ibyo twumvikanye namaze kubikora ariko urubanza ni rurarangira ako gutera utararangira ngiye ubwange namaze kwemeza yuko umukiriya wanjye yatsinzwe nkagerekaho no kumushinja icyaha nyine twebonye rwarangiye ariko se umucamanza utararurangiza n'iki cyemeza ko rwaba rwarangiye ako se kurangira kuruta ibyo nakore mu rukiko mushaka n'ukuri murashaka se basi n'umucamanza mushinja icyaha oya sibyo twavuga ngamushyira ngaho ase wambwiye wagenjeje makeya amafaranga umuntu yakwemereka ariyagura kuyama byo murayama ahubwo ikibazo ni murayama ryari urubanza rurangiye ako se niko umva muri kuvugira hamwe mwembi murafatanya kunyishyura nyine n'umwe uri bukwishyura ariko ntabwo akirengagiza ko ngiye n'umwavuka wanjye dusanga dufatanyije urubanza ako ni mufatanyije kunyishyura ninde rero uri bunyishyure n'uri bukwishyure nakoni uri bukwishyure nakoni uri bukwishyure yewe rero mbaye ngiye nimumara kumenya uza kunyishyura mumpamagare ndagaruka kandi wa mugabo nawe umuntu waza gukora gaho nyumvira kandi ubu ni njye uhisindukanye abayasana utamuwa se wavugaga ari nde waguhaye ijambo none se ntabwo wabona ko ndi kugufasha kumwumvise ko tuza kumwishyura umfasha se njye wabonaga byananiye nyine ntabwo byari byakunaniye ariko wari ukeneye umuntu ugufasha kandi abizi ko nta mugabo umwe si uburana ndi kururana na rumwe rero nyine nawe gusa iki wowe ni njyewe uri kuburana n'umwe mu rubanza ceceka aho ngaho reka amagambo menshi ubu se uriya mugabo ugiye wikubise kuriya we naramuka twihindukanye ntabwo wabonye ukuntu urikasha mu rubanza humura wowe dupfa ko twamwemerera amafaranga ntabwo ashobora kutuvamo igihe coco gusa sura se muzane nyine ataza kutwihinduka ako nyine nta byanyine we genda umuzane kandi utaza kongera kuvuga udahawe ijambo usibye ndashaka ko ntabwo n'ikimasa kigiye kwimya njye guhoruhamo atariya no kanjye noneho ubu ngubu mwamaze kumenya uza kunyishyura ambo bivuze ngo kugeza n'ubu ngubu ntabwo muramenya umuntu uza kunyishyura ubu rero mwabona ngiye maze kutavuga se uri buze kwishyura ako se ubibye ko wambwiye ngo usimvuga utampaye ijambo vuga ko ikintu uva mu mikino wowe ako se simwe mbasa ntabwo mbe nigende mube mubitekereza mvuge se noneho ntabwo nkunda igice kiruzuye vuga uva mu bugore tuba gicucu ako simwe mbasa dore niba uri kwishyura nanga imbwa agahura nazo akubwira icyo kigira ubwenge ase nk'uwumuhoye koko sinakubujije kuvuga udahawe ijambo mpaho yesu zumve umva muri gutinda kandi umucamanza ageze mu rukiko sawa katuze n'isi kugiye nta kintu twumvikanye uzabanze wumvikana na nyoko wakubyaye uranyumvira ku ntaba nsubije sha ariko ntawamenye buriya bifite umujinya bitewe n'andi ese ukundi yaba n'abiryo waba umuteye wenda ntawamenya abayavuye niba bashwanyira amatabi mpande sawa nyine reka tujye mu rukiko ahubwo ikibazo gisigaye ni kimwe gusa turizezwa n'iki kuri uwo mugabo nitugera mu rukiko ataza ko twihinduka pati no mwihore ndamwize yumvisemo amafaranga ntabwo ashobora kuduhinduka iyo se twari twayamuha nyine turaza kuyamuha wowe nande wowe sorry ni nako ndaza kuyamuha ntacyo reka tujye mu rukiko beni bari abantu we nta kintu uri kubabonamo cyo kuba bari kutugambanira humura saa hapfa kuba hajemo amafaranga patino ndamuzi turamufite cyane we ntugire ikibazo aba bantu shaho nyere ndumva tugeze mu mwanya mwiza wo gusoza urubanza ndumva niba nta kindi kibazo mufite twaruca rukarangira avoka hari ikibazo ufite wowe nta kibazo gihari pe kuko twasanze umukiriya wanjye arengana nawe mushinjacyaha hari ikibazo ufite wowe urumva tutasoza urubanza turusoze ntacyo hanyuma rero tugende ku byo twumvishe ku mpande zombi nanone dukurikije ku byo twahawe n'ubushinjacyaha ndetse no kuwunganira ku ruhande rw'ushinjwa ari we uregwa urukiko rwanzuye ko Stone icyaha ashinjwa ari amafuti rero tukaba tumugize umwere ntabwo iyo butwi yaba umwere mba ndoga tanazi umbyara reka ngaha none se ufashwe n'ibyaha mukanya se wari umpa mushinja urigaruye se tubimenye umva icyo ari cyo cyose gisabwa ndakiguha ariko iyo yamwihezemo ariko se ko numva wagira ngo usanzwe umufitiye umutima mubi cyangwa hari ibindi bintu musanzwe mupfa mu buzima busanzwe icyo dupfa nticyabura ariko ntikikureba wowe icyaha ni ugushinja umuntu kitanamuhama ugakora uko ushoboye kikamuhama bagafunga imbesire
noneho bivuze ko narengana atafasha ura mwana kuvu nakubwiye ko ibyo bitakureba wahe kora akazi kawe ubundi giye umveho sha rero ngiye ndumva akazi kawe ushaka wawe ushaka undi muntu wagahereza kuko ibintu byaje mihangana ry'imiryango nta muntu wapfa kubyivangamo pe amafaranga yawe dawe kuba kabiri nabwo nubikora neza ubwo arababaye miliyoni 15 niba utabishoboye umbwire nshake umuntu indi utabura ko abantu bubu mugira utuntu twiza cyane ngenda ruburana n'ibibangwaho mbwa ndashyiramo n'amahuga ariko ngenda utsinde kuziko wowe ukinana na miliyoni 15 hektare n'igice y'ubutaka sawe icyo nshaka n'ukundi uramunya gafungo umuntu ngiye boss werekanze nkwereka kanze ngukaragira umuntu jayiri shaka umuntu duhereza amacyo akaza mu rukiko gutanga ubuhamya mese ritanga ubuhamya atazi akuziko usetse ubuse ngiye mburana ibyonze ndesha icyo dukeneye twebwe nituma amafaranga kwanze aramenye ibyo aza kubura urukumva cyo twebwe dukeneye n'ukubeshya gusa abantu nese nzana uwari wese cyangwa zana uwari we wese pfa kuba zikuvuga gusa akaba niyamenye mu kubeshya sawa durire mu rukiko vuba vuba mukanya none se mushinja cya ko wavugaga ko umukobwa mukanya ari indaya wigaruye ute ari nibeshye mu nyihanganire rero bivuze ko urubanza rugiye gukomeza none se ufite ibindi bihamye ndabifite bitwereke furino furino vuba wamuzanye se namuzanye ariko afite ikibazo cye kibazo se kandi wowe afite ikibazo cyo kubagirwa bikanya pfa kuba tibagirwa kuvuga so bimunye utere n'umuzanye muzanye kaze muzanye pfa yakubaho rero uyu mugabo bonanga ubwo yiboneye ino ndaya nako uno mugabo ubwo yafataga uno mukobwa ku ngufu icyo gihe yari yaje muri urwo rugo aje gukusanyamo imyanda nyakubaho ni izina ry'Imana barambeshyera wazi ba ngaho sinyine barakubashyira se mutereta umukobwa umwe gabanyamahane nawe utangire umubaze twumve wa mugabo we urabizi ko ibintu ugiye kuvugira ahangaha nta binyoma birimo ndabizi ndabyemera urabizi neza ko kubeshya urukiko bishobora kukuviramo gufungwa ndetse n'ibindi bihano birenze gufungwa ndabizi cyane ngaho tubwire ibyo wabonye nge rero nari ndi muri kiriya gipangu nje gufata imyanda nko bisanzwe numva umwana w'umukobwa arataka nange nk'umunyamwuga ndaza ndarunguruka mbona iki kigabo kiri gufata umukobwa ku ngufu nyakuba wa president w'urukiko rero urabyumva ko ibyo nge nkubwiye nta mabeshya arimo iyi mbeshu nakiyindaya fashe ministre wejo hazaza ku ngufu ntavuze byinshi rero bisigaye ni ibyanyu murakoze avuka wena cyurenzaho koze kumi jambo wa mugabo we wavuze neza ko wabonye no mugabo afata umwana w'umukobwa ku ngufu nukuri ku Imana njye mburi mfizi yanjye uyu mugabo naramubonye watwereka neza uwo yafashe ku ngufu hano cyane ariko ko mbona sana uyu nguye ntabwo ari uyu nguye nge nanamubuze mumbabarire nimunteshe umutwe se wagicucu uyu mugabo ujya kumuzana ntabwo ugeze umwereka n'uwo turi kuburanira ako rwose se kubundinganya nge n'umu muntu wanumye umuntu uri bushinje uriya mugabo ibyo umukobwa ntabyo ugeze umbwira nge coco gose aha mwagabanya kujujura tugakomeza urubanza avoka we komeza hanyuma se wa mugabo watubwira agace byabereyemo byibura agace byabereyemo Mbari za Nyagatare. What? Kicukiro, Nyagatare, Mbari Rulindo. Hey! Wewe nda ni Rusizi. Si. Ariko nawe wareba muri utwo ngutwo mvuze ukareba nimba aho byaba byarabereye tu. Yeah! Uka hapo uri no muntu wanza ni uwa ni kishije ukaso wangiri mu boss, wangiri mu. Kibazo cyanyuma. Wa mugabo ko wavuze ko uyu mugabo wamubonye. Umubona umuboneye he? Nje namurebye kukenge kari kurugi rwo kuri salo. Eh nyakuba wa president w'urukiko nk'ukuntu mwabyumvishije. Nje biteye n'arantu kuna higereye ako kenge nange nakabonye. Biteye n'ukuntu nabonye ako kenge kabaye karimo umuntu wamubona mahushuka cyangwa isura n'uyibone neza. Ukaba wenda warabonye nk'umugongo wiye. Oya nje nago nabonye umugongo nabonye kibuno. Wabonye ikibuno se wabonye wabwiwe n'iki ko ari cyuyu mugabo? Ikibuno njye nabonye ni igikara kandi n'umugabo urabona ari igikara kandi kiriya kibuno cyanamubera nyakuba president w'urukiko rero kuko yagendeye ku mabuno cyangwa ko yayibeshye uretse ibintu umuntu nsaniye rero umenye n'uwo wanzaniye nyakuba aho rero wabyiyumviye ibisigaye n'ibyo nyakuba president w'urukiko iyi ndani mbashu ni mbebe wari ponyo ngungu dore bera mugaragaro ndagusabye ukuri ko imana mu mvu na hibyo mwavuka arimo aravuga we namabeshye kuko bamoya amafaranga ndase wabo dutekereza mbabona ndebe iyi ni Maria Stone nawe reba Stone ngungu reba Stone mungu ni zose reba Stone waragize do
na ministre bajo bazaza ugura na bino bintu koko byankwana nawe ndebe imyaka sengani ku myaka 12 ubu si ibintu by'abana koko ikigaragara nuko ministre bajo bazaza baramuhohote iyi wari ponyiranga mwumufunga umufunga wiki kikongo bimafutiye utwayumvisha eh nyakuba president w'urukiko nagira ngo mamagara ababyeyi b'umukiye wanje ngire n'icyo mbabaza ku muhungu wabo oya president w'urukiko rwose ntubyemere ntubyemere ubwo urupfu mu rukiko mamagara ababyeyi be baza bakavuga umwana wabo nabe oya umukobwa wanje n'umwana mwiza birumvikana aritonda icyambere umufashwe ku ngufu se ngo barumbwize ukuri ntubyemere ngo umva ikintu urubuze kubukoza naga ibyo bintu bishoboka pe naga ibyo bintu bishoboka abena gato utavuze ngurenga n'uyu mwana byabarakarega ubu si umwana nkuru w'imyaka 17 mwiza cyane nkuriya ministre bosho wazaza utamurenga n'uwo wazarenga wazarenganura de kubyo bintu bidashoboka ngo kuko ngo wenda ngo ngo gafite abantu bazwi bazwi gute ariko ninde muntu butazwi ubwo byo bintu wose wanda ngo muntu ngo nokatazwe abagomba kugira icyo bita uburenganzira bakamurega uwo mwana ari tobe usambwire ngo gute ngo muntu yewe ngo arahaje ngo aravuze ngo nanga ibyo bintu cya nambwimwe ndayaturitse wa ndayuhere kucyuvuga ko fashwe ku ngufu eh kogona ni igwanye warangize reka ukabashira umusore mwiza nkuri yawe nzira karengane ngo wagufashe ku ngufu urana ababyeyi batari inyangamugayo ariko iki cucu ahubwo wowe wana ni igwanye wananiye na karitse zose none nta kintu kitse nk'iri kwivugishwa ngo nta nubwo nujuje imyaka ariko nundi nago nyujuje ujuje uburaya rero uzuko ariko yari no kundenga Oterinda nge mama yambye afite 15 nasuko wo munyago kuri ufite 17 wowe ishinze kubahongo waranyiswe ivugishwa ngo nwe ratafand nuko kuri kimana mutwihanganire pe nago naringamije kuri kimana kugira ngo mukirangize kubarakase ese shaka kunyanduje umunyanganire babyeyi nawe rero wihangana ibyo ngiye gukorera urera waruzinga twa tujyane nago nunzimba tuzwe yete yanyize oya ngo ndi fake Oya ndi kigori Oya ndi wacuko Oya fambe wa mbonde Oya ndi finini Eh ngaho te gitamanga ngo ibyawo Akafanda ushaka rino ta muri babari wazajya no mwiju Gira vuba sha Fana ase uko ko ase nyamara fanda Oh shit Urubanza rurangiye